Turi kuri Kigali Pelé Stadium asojwe umukino wa gishuti hagati y'ikipe ya Rayon Sports na Mukura birangiye gikundiro yegukanye insinzi y'uyu mukino ku bitego bibiri kuri kimwe harimo icyari Shari watsinze icya mbere ndetse na rutahizamu mu Senegal Fare Ngange ne wabashije kubona itsundura ku nshuro ya mbere yambaye imyenda ya Rayon Sports ni mu gihe kandi igitego cya Mukura ari nacyo cyabanje ku munota rwose wa 15 birangiye rero Rayon Sports yitwaye neza nyuma yaho twaganiriye n'abafana bavuga yuko bari kubona ikipe yabiri kugenda ifata irangi ariko nabyita cyangwa se ngiri kugenda imenyerana ariko birumvikana bikurikije n'ibimaze iminsi biba ndetse n'ibivugwa bari kuvuga yuko umuke wabo APR FC ngo yabatinye kubera ko umukino wari kubahuza tariki 19 zo ku kwezi amahirwe menshi nuko utakibaye ndetse na Premier League itegura championnat yamaze kubyemerera igihe akaba ari byo rero abafana bo batangaje reka mbaho umwanya namwe mu biyumvira Rayon Sports yawe ibonye ute urunyibonye gibonye neza nubwo abakinnyi ba twiga kare babanzamo bari mu ikipe nationale ariko bano uko biri nabo bari kugerageza ubwo birumvikana n'ikipe ya kabiri ni ikipe ya kabiri urabona igenda yasaga igenda bakorera mu gata nifata imyitozo myinshi irabura physique nyinshi ubundi dufite ikipe nziza ahubwo ikintu dushaka ni APR dushaka yatinye yo ibonye impamvu yasubikije umukino yabonye bamaze kwikura mu matsinda inatakaje nura mukino wa mbere wa shampiyona ibona ntabwo iri muri mudu neza ihita isubikisha umukino niyo ferwafa nyine nawe ubwawe umbaza ibyo ngibyo nawe ubwawe urabizi tuvugishije ukuri utekereza neza ni iki cyaba gitumye iriya match isubira ahubwo bafite ubwoba bibiri bibanza batabikira ibyo ngibyo kuki se babahaye orera y'ukuntu match zizakinwa ntibavuge bati iyi match ntabwo tuzayikina babona ahubwo bumva bafite ubwoba bakavuga ati reka tuzakurikize karandiriye ni ubwoba ahubwo bafite none se gukurikiza karandiriye ni ubwoba kuki se batari barabihakanye mbere kuki batabihakanye mbere se babona ahubwo ibintu bigeze ahantu haryoshye bagahita bashya ubwoba umusaza karame cyane ibintu mwazanye ngo ikipe yabatinye ite atari ipanga karandiriye reka nkubwize ukuri APR ikinganya igisenyi babonye yuko iri hasi barabona Rayon Sports hejuru gutya izayitsinda bahindura match niba bari baratangaje reka nkubwize ukuri minisita mushya wa siporo ajye muri Ferwafa bareke gukora ibintu mu nyungu za APR APR FC ntabwo ari igize umupira wacu yonyine none se nk'ubu Rayon Sports barabanje bayima stade irahomba iri mu bihe bibi niba yaramaze gutayiminga match ya APR ngo isarureho baranabitangaje barangiza bakabihagarika ibyo ni uguca umupira intege bro ariko APR ibyo yakora byose ikipe ifite hariya ifite umukinnyi umwe witwa Dauda wenyine abandi barango ba Mamadusi ngo barampe n'abakinnyi basanzwe iyi Rayon Sports izakubita APR bitatu imanuke nibashaka bawimuriye muri 2026 bro APR tuzayitsinda ibyo bazakora morale ko mbona morale ari yose mwayikuye twebe impamvu dufite morale Rayon Sports morale mwayikuye n'abakinnyi bari kuduha morale mbonye umukinnyi w'umwataka utsinze igitego cya kabiri Fare Nganye uriya none Nganye none na bararaje yicare yaraje yicare APR yitegura isani isa bayanga yakwanga yakwemera n'ubundi amaherezo ni mu nzu tuzahura twaranganyije bavuga ubugambo twarabwe mbere twaratsinzwe twaranganyije bwa kabiri turongera turanganya abantu bavuga ubugambo bwinshi cyane baravuga barimo na APR igeze hariya paramide imaze kuyikubita ibonye imaze kuyikubita ihita igabanya ibigambo ubu rero twebwe turahari turanuzuye ingoma yanjye nyifuza buri munsi aho Rayon Sports yagiye ujya umbona buri munsi ndavuze ingoma n'iki gikombe ubushize natwa ku bwa Diego na ku bwa Noza natwaye igikombe uyu mugabo n'ubundi bagarutse Robertinho natwaye igikombe bavuga ubugambo n'ubu bugambo n'ubu igikombe turagifite
none se ngikibazo we ngo kirihe abantu mwese ko mwijunditse Ferwafa byagenze impamvu mvuga amategeko ya Ferwafa rapfuye bo karandire barayipanze APR ijya mu matsinda ijya gukina muri CAF Champions League babitondetse barangije baravati kubera bisaba ari birarane match nibisukura y'ibirara na president ira kuri Rayon Sports iyo minsi bari bayigenye hari APR ugati ni gute muhera ku kirane cya gatatu bibiri bibanza mwabisimbutse mwatondetse ibintu ko byari bitondetse ibyo bintu ni ikibazo gusa mu burenganzira bwawe oya si ikibazo ariko se nkawe uri gucuruza umupira wawe opponent ikipe imwe irazi kwa kwempoza ngo shyira kuri yingi nose hari nk'umuntu uzawerekana umupira wari wamaze kubyishyiramo oya kuri 19 tuvuge nk'umuntu yatesha champion y'u Rwanda azawerekana yarapanze kuri 19 akazawerekana nose urashaka ko bacuruza uwe umupira mu Rwanda nawe ngigisubizo cyanjye ni iki ni kimwe abanyarwanda baba nawe umunyamakuru nibaticara ngo bapange ibintu byo kumwe ni hazagira umuyobozi wa Ferwafa ongera kuzana ngo baramutero yari guverineri nyine ni soso iyo yobora ibintu biri soso nabwo ari byo bya football football isha kwikomera na maranga mutimuzanamo no ngaho nyereka none bizamara imyaka suruzi ngiye nakurikiranye ibyo umupira guhera 2006 ibibazo bigihari n'uyu munsi nibyo bigihari bizamara indi myaka ruko bikimeze niba nta kintu gikozwe singeye kugikora rero nawe umunyamakuru uwo kugikora Ferwafa nidahindura amategeko yayo Rwanda Premier League nayo ikintu kimbaza ni kimwe rero nuko ari amagambo agenda asirikira hanzanga ngaperi ngo ikipe nabwo yakwepoza mu bintu byawe nibibaho ubu mu rugo rwanjye wazukane kugira ngo ninkore iki wewe ariko ndugusaba bakurikize ibintu byari bitondetse bakurikire ese wakintu kirane cy'umunsi wa gatatu bibiri bibanza bitakira reka nkubwire oya reka nkubwire mana reka nkubwire ikintu kimwe reka nkubwire ikintu kimwe deribi yo mu Rwanda niwo mupira wo mu Rwanda tureberaho twese deribi yo mu Rwanda nubwo bayishyira deribi yo mu Rwanda bavuze ngo ni kuri 19 wireba ngo kanaka yageze ibyaga ibintu ibi none se APR APR itsinda iterisha ibitego nka bitanu nabwo uyu mukino ari kwemera ntabwo ubizi wowe nk'umunyarwanda urumva bya kugenda gute ntabwo ari kwemera ibyo titeje ibyo mu Rwanda wapfuma